Muraho, mumeze mute? Twizere ko mumeze neza cyane, nanjye ndaho meze neza, nari mbakumbuye, twari dukumburanye. Mbere y'uko dukomeza, banza ukande subscribe, kanda subscribe. Urakoze cyane. Uyu munsi rero dufite ikiganiro turi bugende dutega amatwi kugira ngo dukuremo inama. Buri muntu akurikije ibyo twagiye twiga, araza kwandika inama akuyemo muri comment. Turaza guhurira muri comment, twandike inama twagira uyu muntu, twandike n'ibyo dukuyemo. Ni ayahe makosa yakozwe ukurikije uko twabyize, ni iyihe nama twagira uyu muntu? Uyu muntu akeneye inama. Reka twumve ko byamugendekeye. Navutse mu muryango ndi umwana umwe. Impamvu navutse ndi umwe ni uko papa wanjye yapfuye mfite amezi 6, niko mama wanjye yambwiye. Nta wundi mwana yabyaye, nta n'undi mugabo yashatse, yafashe umwanya we wose arandera, arankunda, anyitaho, aranyigisha, ampa ibyo nari nkeneye byose. Ndiga ndarangiza, maze kwiga ntabwo nahise ngira amahirwe yo kubona akazi, ahubwo mama muri rwa rukundo ankunda no muri kwa kunyitaho, n'ubundi yanshakiye ahantu njya gucuruza mu isoko, ampa amafaranga, ndagenda njya mu isoko gucuruza, ari naho nahuriye n'umukunzi wanjye, turaganira, turakundana, twemeranywa kubana. Atangira inzira zose zijyanye no gushaka umugeni mu buryo bwubahirije amategeko, ajya iwacu arasaba, arakwa, byose birarangira. Icyakora ntitwanyuze mu nzira za kiliziya kubera ko umugabo wanjye nawe yari ari mu bantu bakishakisha. Kumvikana rero ko kubera ubushobozi buke dufite, ari njyewe ari nawe, tutari butegereze ibyo kuzajya mu kiliziya, ahubwo ko tuzahita tubana. Umugabo wanjye yarabyemeye, mama arabyemera, nanjye ndabyemera, turagenda turabana. Twabanye neza rwose, nta kibazo kirimo. Ariko nkigera iwe yarambwiye ati sinshaka ko ibintu bibereye hano mu rugo nzajya mbyumvira hanze. Niba tugize ikibazo tujye twicara tugikemure birangire. Ndabyemera. Ariko sinabyubahirije, ari nazo ngaruka ndi guhura nazo uyu munsi, nkeneye ko mungiraho inama. Umunsi umwe yampaye amafaranga yo kwishyura inzu. Urumva nababwiye ko twari nta bushobozi twari dufite, twari tutarubaka inzu yo guturamo, ariko twarakodesha. Umugabo wanjye rwose yari responsable, azi neza ko agomba kwishyura inzu. Nanjye urumva naracuruzaga, nkagerageza kumwunganira mu bijyanye no guhaha n'utundi tuntu duto duto. Icyo gihe rero yampaye amafaranga yo kwishyura inzu, igihe cyari cyegereje, arambwira ati wishyure nyir'inzu aya mafaranga, ngize amahirwe yo kuyabona, umwishyure. Ntabwo ariko nabigenje, nanjye mu bucuruzi bwanjye nari mfite ikibazo cy'amafaranga, mpita ngenda ya mafaranga ndayaranguza, kubera ko nari naratanze amadeni ntafite uburyo bwo kurangura, ariko nibwira ko ya madeni azahita angarukira cyangwa iyo mari ndanguye ko izahita igenda, nkabona ya mafaranga nkishyura inzu. Niko nari nabitekereje, ariko sinigeze mugisha inama, nabikoze njyenyine. Maze kubikora, ibyago rero buriya bihora ku muryango, ntabwo yigeze amafaranga angarukira, ari uwagombaga kunyishyura ntiyanyishyuye, ari n'ibyo naranguye ntabwo byaguzwe. Umunsi wo kwishyura uragera, nyir'inzu rero yari umunyamahane cyane cyane cyane. Aramanuka, icyo gihe hari muri weekend, umugabo wanjye yari yahiriwe, nanjye nari ntarajya gucuruza, kuko urumva iyo umugabo yahiriwe umuntu atangira wenda gutegura n'ibyo ari burye kugira ngo asigare nta kibazo afite. Niko nabikoze, bituma nyir'inzu aza kwishyuza ngihari. Ahageze yari umunyamahane cyane, aratongana, avuga ko adafite umwanya wo kujya yirirwa twirukanka ngo tumwishyure inzu ye, ko niba tudashoboye kwishyura tumuvira mu nzu. Umugabo urumva yarumiwe, aratangara, yibaza ibintu bibaye, biramuyobera. Umugabo wanjye ntabwo yabashije kwihangana, kuko n'ubusanzwe ikintu cyo kwihangana ntabwo akigira, yahise ambariza mu bantu, arambaza ati ko naguhaye amafaranga yo kwishyura nyir'inzu wayashyize? Abimbwirana amahane menshi cyane, anyereka ukuntu nta bwenge ngira, mbese arambwira pe, arambwira rwose, numva ko ambwiye. Nanjye aho kugira ngo numve amakosa nakoze, umujinya uhita unzamukana, nanjye ndamubwira ariko ayo mafaranga uri kuntukira gutyo ni amafaranga angahe? Wantegereje nkajya mu rugo nkajya kuyaza. Ubwo namubwiraga mu rugo kwa mama, ntabwo ariko nari nkwiye kumubwira, ariko narabimubwiye kubera umujinya nari mfite. Ubwo rero. Biba ibibazo, umugabo ararakara, arankubita koko. Yarankubise aho ngaho, arankubita mu bantu, arankubita ku buryo yankomerekeje n'umunwa, nkajya kwa muganga. Njya kwa muganga baramvura, bamaze kumvura ndagaruka. Ngarutse mu rugo mbona umugabo wanjye ntiyishimye, ntamvugisha, ntashaka gukora, nta kintu na kimwe, ntakeneye, mbese nta kintu nkeneye. Ariko mu by'ukuri umugabo wanjye njye naramukundaga nubwo iryo kosa nari narikoze. Ubwo rero birangiye nkomeje kubona bikomeye, naragiye mbibwira mama, mubwira uko byagenze, mubwira ukuntu yankubise, byose ndabimubwira, mubwira ukuntu yankomerekeje, byose ndabimubwira. Ariko icyo gihe njya kwa mama ntabwo namubwije ukuri ngo mubwire nyine impamvu umugabo wanjye yankubise, namubwiye gusa ko yankubise. Noneho nyine umama wanjye arababara, ntabwo yakundaga umuntu umbabaza, ntabwo akunda umuntu umbabaza n'ubu rwose ntabwo abikunda. Ariko yangiriye inama, aravuga ati ubwo nyine byabaye, genda ugenze gutya, genda ugenze gutya. Umugabo aracururuka, ndabikora ibyo mama yambwiye, mbona umugabo aracururutse, aratangira ararya, aratangira aranywa, nta kibazo, dutangira kuvuga. Hashize indi minsi nongera ngwa mu rindi kosa, nguye mu rindi kosa nta kindi we yakoraga, yarankubise n'ubwo bwa kabiri arankubita kabisa, numva ko nkubiswe. Amaze kunkubita, urumva n'ubundi nasubiye kwa mama nyine, ngenda ngiye nko kumugisha inama. Mama n'ubundi angira inama, ambwira uko nitwara, ambwira ati genda ubigenze gutya na gutya na gutya, angira inama nyine nk'umugore wakosheje ukwiye kugenda ngaca bugufi imbere y'umugabo kugira ngo ubuzima bukomeze. Mama wanjye ahita ko inama yangiriye, arambwira ati taha, ndagenda njya mu rugo, ndangije nyine ndazubahiriza, umugabo aracururuka nta kibazo, ubuzima burakomeza. Ariko nubwo yacururutse icyo gihe ntabwo yakomeje kunkunda nk'uko byari bisanzwe, gusa nyine ndihangana kuko nanjye nari nzi ko mfite amakosa nakoze. Noneho uwo munsi mama wanjye hashize nk'igihe arambwira nzaza kubasura. Nuko hashize igihe mvuye mu rugo, nanjye mbwira umugabo ni mama araza kudusura, turamwitegura. Tumaze kumwitegura yahageze, hari muri wikendi, yahageze mu masaha ya saa 9 saa 10, umugabo wanjye yari aryamye. Mama arambwira ati rero mubwire aze ansuhuze kubera ko ntabwo ndi burare hano, ndataha. Byari byo kandi ndagenda mbwira umugabo wanjye, ndamubwira ni mama yadusuye, yahageze ari muri salo. Umugabo wanjye arambwira ati nta kibazo ndaje, ahita ko nyine aza, nta nubwo yatinze rwose yahise aza, ariko aza yambaye isengeri akenyeye n'isume, aza gusuhuza mama. Kwa kundi rero urambura amaboko uvuga ngo ugiye gusuhuza umuntu, mama aramusumira, mbona aramufashe amukubita inshyi, amukubita izindi, amukurura amatwi, aramukubita pe, mbona ko mama amukubise. Noneho umugabo wanjye akarwana amwiyaka, akarwana amwiyaka, kwa kurwana amwiyaka mama amufata akaboko amera nk'ukazengurukije inyuma y'intebe yari iri muri salo, karavunika. Kavunitse urumva byabaye ibibazo, umugabo arataka arataka, duhita tujya kwa muganga. Ubwo mama nawe yahise ataha, sinzi ngo yatashye ryari kuko njyewe nahise njyana n'umugabo wanjye kwa muganga. Tugeze kwa muganga rero baratuvura, baramuvura akaboko bagashyiraho isima, yamaze iminsi nyine adakora urabyumva, ariko guhera uwo munsi arababara, ararakara, arambwira ati ibi byose ni wowe nyirabayazana kuko nakubujije kujya ujya kuvuga ibibazo bya hano mu rugo, none reba ukuntu utumye mama wawe amerera. Biba ibibazo, biba intambara, umugabo yanga kurya, umugabo yanga kunywa, umugabo yanga kuvuga. Ibibazo biranyobera, nyoberwa icyo gukora. Mbonye n'ubundi binyobeye, nyobewe icyo gukora, nyine musaba imbabazi, musaba imbabazi, musaba imbabazi, aranga. Njya kubwira mama nti mama waje ugasaba umugabo wanjye imbabazi, kubona yababaye cyane, urukundo rwacu rugakomeza. Mama arambwira ati ahubwo nakomeza ibyo bintu ari kwikora no kumufungisha ndamufungisha. Mama yanga kuva ku izima, avuga ko nta muntu n'umwe wemerewe kunkoraho, sorry, ngo arankubita. Byabaye ibibazo, birakomera birakomera. Noneho mama mbonye ko atava ku izima, nsubira mu rugo, ndagenda ninginga umugabo musaba imbabazi, umugabo aranga. Mbonye rero byanze hagati ya mama, mbonye nanjye kumpa imbabazi umugabo byanze, njya gushaka abagabo babiri. Abagabo babiri baraza, baza mu rugo n'umugabo ndabahuza na mama, bose ndabahuza. Nibwiraga ko wenda abo bantu, kubera ko ari abantu bubashywe mu muryango, bari buze bakatugira inama, urukundo rwacu rugakomeza, kuko ndi umugabo wanjye ndamukunda, numva twakomeza kubana rwose. Noneho rero mama ahageze na ba bantu bahageze, bamugira inama, bahera ku mugabo wanjye, baramubwira bati: "Gukubita umugore ntabwo ari byo, ibibazo bikemuka mu bundi buryo, ariko ikintu cyo gukubita umugore rwose ukireke, ntabwo ari igisubizo cy'ibibazo." Mama wanjye akajya atomboka ati: "Ahubwo ntazongera kunkorera ku mwana, njyewe bizaba ibibazo." Bageze kuri njyewe barambaza bati: "Ese igihe wajyaga kubwira mama wawe wamubwije ukuri ibintu byose, ko tubona afite umujinya udasanzwe?" Ndababwira, namubwije ukuri, ariko nari mbabeshye. Noneho nyine mama we bamugezeho aravuga ati: "Njyewe uyu mwana mwese muzi uburyo namureze, muzi uburyo ari we mwana mfite, muzi uburyo ari we buzima bwanjye, muzi uburyo nta kindi kintu cyamundutira. Rero uyu mugabo ntafite uburenganzira bwo kumubitira umwana, ntabufite ntazanabugira, ahubwo njyewe niyongera kumukora, ariko se azamukoreraho hehe, ko njyewe ndi buve hano njyanye umwana wanjye?" Ati: "Ntabwo umwana wanjye namusiga hano." Babaza umugabo bati: "Se kubona nyokobukwe adashaka kuzajya umukubitira umwana, ubu ntabwo ibintu byo gukubita umugore wawe wabireka?" Umugabo ati: "Njyewe nta kibazo mbonamo, kuko uyu mugore nababwiza ukuri akababwira amakosa yakoze, namwe murumva ko akwiye gukubitwa." Ubwo biba ngombwa ko bansubirishamo, noneho mbabwiza ukuri ukuntu byagenze. Mama nawe urumva n'ubwa mbere yari abyumvise ukuntu byagenze, ariko nyine yaramaze kumukubita kandi yamaze gufata uburakari bwinshi cyane. Noneho ubwo babijyamo, bangaragariza ukuntu ari njyewe nyirabayazana w'ibyo bibazo, ko nagakwiye kubwiza mama ukuri, ko nagakwiye kuba narishyuye ayo mafaranga, mbese byose, ibibazo byose banyereka amakosa yanjye aho aherereye. Ndayumva, nsaba imbabazi, ariko umugabo wanjye na mama banga kuva ku izima. Umugabo wanjye akavuga ati: "Njyewe kuva mabukwe yarankubise, ni ukuvuga ko nta gaciro ampa, ni ukuvuga ko ntubashywe muri uyu muryango, najyane n'umukobwa we." Mama wanjye akavuga ati: "Naze tugende, njyewe sinshaka ko aguma hano n'izo nkoni zawe uhora umukubita." Njyewe nkasaba imbabazi, mvuga ko nshaka kubana n'umugabo wanjye. Umugabo wanjye nawe aravuga ati: "Sinyigukeneye, sinyigukeneye, ijambo nakubwiye ntaryo witayeho, none reba ahantu ibibazo byacu bigeze." Umugabo aranyanga, mama ariko we akemera kunjyana ntanyange. Ba bantu batugira inama, umugabo wanjye yanga kuva ku izima. Njyewe rero nkunda umugabo wanjye, nta nubwo numva namusiga rwose, ndumva naguma mu rugo rwanjye, ndumva nakomeza kubakana n'umugabo wanjye, ariko umugabo wanjye yaranyanze kubera mama, kandi mama nawe ntashaka guca bugufi. Njyewe ndibaza icyo nakora, ndibaza uko nabigenza kugira ngo mbashe gucungura urugo rwanjye, kuko nkunda umugabo wanjye cyane kandi ndumva twaguma kubana. Nawe rero ntabwo akiri kunshaka kubera nyine urumva ukuntu mama yamukubise, ukuntu byamukojeje isoni, mbese nyine ni ibintu byanyobeye. Mungire inama y'ikintu nakora. Nibyo, nakoze amakosa koko, ntabwo numviye umugabo wanjye, ntabwo nabaye umugore w'umwizerwa, ntabwo nubahirije icyo twavuganye, nta nubwo namugishije inama cyagihe najyaga gukoresha amafaranga, mbese mfite amakosa menshi nakoze, ariko ndayemera, yemera no kuyasabira imbabazi. Ariko umugabo wanjye yanze kumbabarira, na mama yanze kumusaba imbabazi. Rwose ndumva mwangira inama y'ikintu nkwiye gukora, kuko nkeneye ko urugo rwanjye ruba urugo rw'amahoro. Mwakoze cyane gukurikira inkuru y'urukundo rw'aba bantu babiri. Mwumvise amakosa arimo, turaza guhurira muri comment mukurikije uburyo twagiye twiga, mumbwire amakosa uwo mugore yakoze, mumbwire icyo umugabo yagombaga gukora, mumbwire icyo nyirabukwe yagombaga gukora, mbese tubagire inama, n'uyu mugore tumugire inama y'icyo akwiye gukora kugira ngo abashe gucungura urugo rwe. Mwakoze cyane kunkurira, Imana ibandindire, Imana ibahe umugisha. Abatarakora subscribe, mugende mudakoze subscribe, mwibuke kwandika muri comment tubagire inama, ka like nako mujye mwibuka kugakoraho. Ndabakunda cyane. Secret she keeps hidden.